Reba ku bantu bashaka gukora amafaranga nta gishoro bashyizemo, ubu ndimo ndakora icyo bita mining, ubu maze kugeraho 13,100 bya mining, ubu niyuzura 40,000 nzabikuza. Ukamininga ku buntu wakuzuza, ubwo umuntu biba bisaba ko amininga buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi rwose ukamininga ni ubuntu, ubundi wakuzuza 40,000 bya mining ukabikuza, ku munsi baguha icyabiri cya mining cy'amaShiba ku munsi umwe. Ubwo nimba ushaka kurikirana ino videwo y'uburyo bacreatinga account, link urayisanga muri description, ukandemo urayisangamo, ibirenze ibyo unyandikire nta kibazo. Reka dutangire. Aho kugira ngo telefone yawe ujye uyikoresha nta n'ikintu winjiyemo, bamwe bamininze Pi ntibarahembwa, bategereje ko iba open, ariko aha ngaha ho uramininga kandi ugahembwa. Iyo wujuje 40,000 bya mining by'amaShiba, ushobora bikuza nta kibazo. Rero bamwe bajya bibaza ati babereka babikuza ariko ntibabereke uko bigenda. Reka tubirebe uko bigenda, iyi ni link yayo mbashije kugira gukoresha. Ubwo turaza gukoresha iyi code. Nimba uri mushyashya, iyi code uyisangamo iyo winjiriye muri link uyisangamo, email yawe. Yego reka nkoreshe iyi ngiyi kubera ko ari indi account ya kabiri ndi gukora. Creating iyo password, hano kuri create password rero biba bisaba kuba harimo gucreatinga password, uzibande ku gatangaro cyangwa se arobase, ushyiremo n'izina n'umubare, bizahita bikunda. Yego, ugahita ukanda kuri registration. Tugategereza. Yego, ubu twinjiyemo, dushaka password twayisavingamo. Noneho urabona ko registration succeed, congratulation on your success, duhita dukanda kuri ino kuko twabisomye. Yego, ni amabwiriza bagenda baba baduhereza. Ati welcome to ZQ8, yego, notification. Iyo bimeze uku rero, urabona ko twinjiye muri ZKS8 yacu, duhita dukora start mining, dutangirana, reka turebe izo twatangira, twatangiye Shiba 3,000. Ibi ngibi ushobora kubibikuza, mubanze mumininge mugire 8,000, plutôt 40,000, 40,000, nugira 40,000 kubikuza birashoboka. Reka tubanze tumininge, iyo waje hano uhita ukora I know, kariya kajambo I know, reka dutangire tumininge, start mining, yego ubu twatangiye. Ubwo buri amasaha 24 iyo arangiye turaza tukamininga, ni uko bikorwa, nawe gerageza urebe ko ayo mahirwe wayabona, nuzuza 40,000 nzagufasha kuyabikuza.